inshuti zacu abo turi kumwe muri aka kanya ndavuga mu mitabire ya materaniro, reka dusuhuze namwe mwese bari ku migabane itandukanye y'isi, ndavuga Amerika, Buraya, Aziya, Afurika, aho uri hose reka ngusuhuze kandi nguhe ikaze muri aka kanya. Aya ni amasaha rero mukunda kudukurikira dutanga ibiganiro bitandukanye. Ndagira ngo rero mu kanya nk'aka mbere yuko tuganira ndabanza kubibwira kugira ngo muganire no muzi. Nitwa Gapasi Serushago Innocent, nkaba ndi hano mu Rwanda, mu gihugu cy'u Rwanda, mu mujyi wa Kigali. Nkaba ndi umugabo wubatse, nkaba mfite umugore n'abana, nkaba rero ndi umuvugabutumwa bwiza, kandi muri iyi mirimo dukora y'ivugabutumwa ikaba yigabanijemo ibice bibiri nk'uko mujya mudukurikira. Kenshi mudukurikira mu nyigisho zigendanye n'iby'ubuzima, ariko ndagira ngo aka kanya tuganire ku kiganiro kigendanye n'iyobokamana. Mbere y'uko rero tugera kuri gahunda runaka tuza kubagezaho, ndagira ngo aka kanya yenda insanganyamatsiko tuza kuganirira hamwe iratubwira ngo Pasika yacu. Mbere y'uko rero wenda dukomeza muri iki kiganiro, kuko ni ikiganiro cyiza, ikiganiro tuza kumviramo ibintu byinshi, muratwemerera duce bugufi dusenga Imana noneho dukomeze. Mana yacu turagushimye, tugushimiye ko wabanye natwe mu gihe dusize inyuma, tugushimiye kandi ko watanze umwana wawe agapfa mu cyimbo cyacu. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Saba umugisha abo bose turi kumwe, saba umugisha abo bose bazakurikira amagambo kugira ngo bazasobanukirwe icyo dukorera mu cyumba cya kabiri. Tubikwatse mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko nari maze kubivuga mu mwanya, ikiganiro cyacu kirimo gutubaza cyangwa se kitubwira Pasika. Ubusanzwe Pasika ni iki? Ijambo Pasika mu byanditswe byera turibona ahantu hatandukanye, ariko nubwo ntari buvuge nda ikintu ku kindi cyakorerwaga muri Pasika, ariko ndagira ngo wowe udukurikiye, wowe turi kumwe, urusheho kumenya neza iri somo cyangwa se iki cyigisho, intego n'umugambi. Iyo dusomye urwa mbere rw'Abikorinto 5 umurongo wa 7, hari amagambo umugaragu w'Imana Pawulo yaje kuvuga, arimo gusesengura iri jambo ryitwa Pasika. Wowe ufite Bibiliya uzasoma umurongo wa 7, aragira hati, ni cya gitabo cy'urwa mbere rw'Abakorinto ibice 5 umurongo wa 7. Pawulo arandika, nuko mweze w'umusemburo wa kera kugira ngo mube irobe rishya, mube mutakiriho umusemburo wa kera koko, kuko Pasika yacu yatambwe ari we Kristo. Urumva neza ko nk'igisubizo cya Pasika yacu muri Pasika ni Kristo ubwe, kuko Pawulo aje kubivuga. Ariko se intego n'umugambi w'iki cyigisho waba ari uwuhe? Si ukugira gusa ngo mbabwire ko Pasika yacu ari Kristo, ahubwo muri iki gihe duhura n'ibibazo byinshi bishamikiye kuri iyi nyigisho, ugasanga abantu baribaza nyirizina Pasika ni iki, Pasika ikorwa gute, ni ibintu byakozwe muri Pasika, ese yari igendereye iki? Ni muri urwo rwego rero nifuje ko tuganira kuri uyu munsi muri aka kanya, wowe turi kumwe, wowe udukurikiye, kugira ngo usobanukirwe neza n'iyi nyigisho ya Pasika. Ariko icya mbere cyo ugomba kumenya ni uko Pasika ishushanya, isobanura Kristo, nk'uko tubisomye mu rwa mbere rw'Abakorinto ibice 5 umurongo wa 7. Iri jambo Pasika nubwo turisomye ahangaha, rifite inkomoko, rifite impamvu. Nusoma mu gitabo cya Kuva ugakurikirana amateka, uzasanga mu gice cya 12 hari amateka avuga Pasika mu bice 12 umurongo wa 1 kugeza ku 6. Ariko naho kandi nuhagera uzasanga andi mateka gusubiza mu gitabo cy'Itangiriro, aho abahungu ba Yakobo baje kugira ishyari bakagurisha umuhungu mwene se witwa Yosefu akajya mu Egiputa,
ubwo muri ubwo buryo uwo mwana akagenda nk'ugurishijwe, akagenda nk'umwana ugiye kwangirizwa, ariko ibintu byose nibyo bindi Yesu yaje kuvuga ngo Imana imenyera iherezo mu itangiriro. Igihe cyarageze rero uriya mwana ari hariya mu rugo rwa Potifari, ari umwana wumvira, ari umwana wubaha, ari umwana udasanzwe mu gihe kidasanzwe. Yaje kugira ibibazo bikomeye cyane, aho umugore wa sebuja yifuje ko baryamana, ariko uyu mwana kuko yari yarigishijwe neza, yanze gukora iryo shyano, yanze gukora icyo cyaha, ntabwo byaje kumumerera neza, yakurijwemo gufungwa. Mu gufungwa kwe rero habaye ibintu bikomeye cyane, ariko nihuse mu gitekerezo nuko haje kuboneka ibisa n'inzozi ku bantu b'abafungwa bari bafunganywe nawe, bakagerageza kujya bamuganiriza akabasobanurira. Abo bari bafunganywe nawe bavuye muri gereza, umwami wa Egiputa yaje kurota inzozi zikomeye cyane, zimuhagarika umutima mu baturage bo mu Egiputa. Abanyabwenge, abakonikoni, abapfumu bananirwa kuzisobanura. Noneho ba bantu bari barafunganywe n'uwo musore muri gereza begera umwami bati, hari umusore uri muri gereza yigeze kudusobanurira inzozi kandi dusanga nibyo, ati umuhamagaye hari igihe byashoboka. Izo nzozi umwami yari yarose zari inzozi z'uburyo zaje mu buryo berako zivuga ikintu kimwe. Yaje kwerekwa inkandwi zibyibushye zimirwa n'inkandwi z'iminanu. Agishyizweyo cyangwa agisinziriye yongera kubona inzozi z'amahundo. Yabonye amahundo 7 ahunzeho amasaka menshi, na nyuma aza kubona andi mahundo 7 cyangwa se indi mishishi 7, andi mahundo 7 ariko atariho imbuto. Noneho yenda adafite imbuto amira afite imbuto. Umurumva ni inkandwi zibyibushye zimirwa n'inkandwi z'iminanu. N'amasaka amahundo 7 ahunze aza kumirwa n'imishishi cyangwa se n'amahundo 7 adafite imbuto arayamira. Uyu mwami rero aza kutamenya neza ibisobanuro by'ibi bintu. Ndagira ngo ngaragaze neza inkomoko ya Pasika, ariko yena mpere hareba ngo nawe ubyumve neza. Uyu musore rero yaje guhamagarwa, urumva yaramaze igihe kirekire muri gereza, yari yaragurishijwe nk'umuntu uzabaho nabi. Birumvikana baramuhagiye, baramutunganya. Igihe kigeze bamuzanira umwami, noneho umwami amubwira ibyo yarose. Yenda mu kuvuga ibi bintu hari abami babiri barose inzozi. Umwe arota inzozi arazibuka ariko ananirwa kuzisobanurirwa, n'abaje kuzisobanura nabo birabayobera. Undi nawe yaje kurota inzozi, nubwo tutaza kuvuga ibye cyane, yibagirwa izo nzozi. Urumva umuntu wibagiwe inzozi ntiyanamenya nicyo zisobanura, agasaba abantu ngo bamubwire inzozi, bamubwire nicyo zisobanura. Uyu musore we rero aza kugira amahirwe, niko nabyita, umwami yibukaga ibyo yarose ariko ubusobanuro yabuyobewe, kimwe n'abandi bantu bagombaga kumufasha nabo byabayereye. Inshuti zanjye rero, ibyo ari byo byose nda iki kintu cyumve neza kugira ngo umve inkomoko y'iki kintu neza, impamvu cyabaye. Igihe kigeze rero amaze gusobanurira umwami, amubwira ko ziriya nzozi ni zimwe, iyo yumvira iza mbere ntari kuza za kabiri, ariko icyo zasesenguraga zashaka kugaragaza neza ko mu Egiputa hagiye kubaho imyaka 7 y'umwero, ikazakurikirwa n'imyaka 7 y'inzara, kandi iyo nzara yagombye kugenda ikagera mu bice binini cyane by'isi, kugeza igihe n'iwabo wa Yosefu, ndavuga ko aba Yakobo, inzara yagombye kuhagera. Igihe cyarageze rero, umwami akimara kumva ubusobanuro bw'izo nzozi, amusaba inyunganizi, amusaba inama. Unarambwira ati rero inama natanga nuko muri iki gihe cy'umwero abaturage bagomba guhinga imyaka ikera, yarangiza kwera, noneho hakaboneka guhunika, ya myaka y'inzara yazajya kuza igasanga abaturage bafite ibyo barya. Umwami yaje kumva iyo nama kandi arayubahiriza, ariko aramubwira ati, wowe unsobanuriye ngushinze uwo murimo. Urumva rero Yosefu wagiye agurishijwe, Yosefu wagiye muri gereza, nguwo Yosefu ubonetse mu mwanya ukomeye, mu mwanya twagereranya na minisitiri w'ubuhinzi. Aza guhingisha rero imyaka mu Egiputa, arahunikisha. Igihe kigeze rero inzara iratera ku isi, inzara iragendigera n'iwabo, bene wabo batangira kuza guhaha
kugeza igihe cyageze amateka ni maremare abisirayeli bibona bageze mu Egiputa kubwo gushakirayo ibyo kurya uko bagiye inshuro ya mbere bamaze guhaha arabamenya abo bene se arababwira ati okay niba mugira ngo muzagaruke hano muzazane muri umuna wanyu yari umwana wabo yari amuzi igihe kigeze abo bana bageze kwa se bamubwira ko babonye amahahiro babona ko babonye ibintu byiza ariko ko hari amabwiriza babahaye yuko bagomba kuzasubira nayo n'umwana muto umwana muto wa Yosefu ariko Yosefu kumurekura byari ingorabahizi kuko yari yarabuze na Yosefu Yakobo rero abonye inzara igiye kubarimbura igiye kubica yarabwiye ati rero ni umutware nta kundi baragenda bageze iyo ngiyo mu guhaha mu byo kurya bahaye uriya mwana muto baje gushyiramo ikintu cy'agaciro ariko bashakaga impamvu yatuma babafata ngo babe ingwate kandi ashaka uburyo bwatuma nanone baza kumenya bakamenyekana impamvu ari aho ngaho rero wowe turi kumwe ndagira ngo wenda ubyumve neza igihe cyarageze baje guhaha mu mutwaro w'amwana aza gutwara bashyizemo iki gikombe cy'agaciro bamaze kugenda baza babirukankaho bati hari umuntu utwaye ibintu byacu abandi bati nta bintu byanyu dutwaye Abanyegiputa bati kandi umuntu dusanga afite ibyo bintu nta kindi gihano turamusigarana baje gusaka rero basanga mu mutwaro w'uwo mwana bya bintu by'agaciro niwe ubifite nuko baravuga bati rero uyu wo turamusigaranye bakuru be bararira barahendahenda bati mutubabarire umwana agende basi twe dusigare twese kuko papa nabyumva azapfa aziyica bigeze aho ngabo Yosefu arabaza ati ubundi muranze ubwo ho mu gitabo cyitangirira abasoma amateka muzabisangamo noneho arababwira ati ninjye Yosefu mwene so mwagurishije byaje gutabamerera neza ariko arabahumuriza babaza amakuru ya se arababwira ati nimugende mubwire ko mpari ahubwo nawe mwese muze Abisirayeli rero uko niko bamanutse bajya mu Egiputa niba utarubizi baza mu Egiputa iyo dusomye rero igitabo cya Kuva ibice byaho 12 ni umurongo nyankunda cyane 12 nko ku murongo waho wa 40 ngira ngo 12 iki gitabo cya Kuva hari amagambo rwose nkasoma akanshimisha bavuze amagambo meza cyane baravuga bati bavuze uburyo ababisirayeli ngo bamaze imyaka 130 nta munsi wabuze nta munsi ubura nta munsi urenga igihe kigeze rero barahaguruka urumva ko bamaze yo igihe kirekire cyane 12 umurongo waho wa 41 reka mbere kwa 40 imyaka abisirayeli bamaze mu rusuhuko rwa Egiputa yari imyaka 430 iyo myaka uko ari 430 ishize hatabuzeho umunsi hadasazeho umunsi ingabo z'Uwiteka zose ziba mu gihugu cya Egiputa iryo joro niryo kuzirizwa Uwiteka cyane kuko yakuye mu gihugu cya Egiputa yabakuye mu gihugu cya Egiputa iryo niryo joro ry'Uwiteka Abisirayeli bose bakwiriye kujya baziririza cyane mu bihe byabo byose urumva rero wowe turi kumwe ngiyi impamvu Pasika yaje kuba Abisirayeli mu guhaguruka rero mu Egiputa habaye ibintu bikomeye cyane abazasoma igitabo cya Kuva igice cya 2 n'icya 3 Imana yiyereka Mose ngo ajye kuzana Abisirayeli haje kuba ikiganiro hagati ya Mose n'Imana ariko mu maherezo y'ikiganiro Imana yemerera Mose kujyana na Aroni bageze mu Egiputa Mose abwira Farawo ko yifuza kujyana Abisirayeli Farawo abaza Mose ati se uzajyana n'abandi Mose aramubwira ngo tuzagenda twese bisobanuye ko nta Mwisirayeli wagombye gusigara mu Egiputa imirimo rero abanyegiputa bakoreshaga Abisirayeli ntabwo byari byoroshye ko abanyegiputa bapfa kubarekura ariko igihe kigeze hakoreshejwe uburyo bukomeye cyane ibyago biratangira biratera Mose ateza ibyago mu Egiputa kugira ngo byibuze abanyegiputa barekure ubwo bwoko bugende cyago cya mbere cya kabiri cya gatatu biragenda kugeza igihe Mose yakoraga ikintu abakonikoni n'abapfumu b'abanyegiputa bakakiga ariko kuko Imana yacu ari Imana ikomeye yaje gukora ikintu kidasanzwe gikomeye cyane abakonikoni n'abapfumu batazashobora gukora icyo kwari ugupfa kw'ikintu cyose cya mbere
ni ukuvuga ngo niba ari inka yabyaye uburiza, ubwo buriza bwayo bwagombaga gupfa. Niba ari umuntu wabyaye umwana w'imfura, uwo mwana yagombye gupfa. Mu Egiputa hose, mu ntara zose zigize Egiputa humvikanamo imiborogo, kuko ikintu cyose cyavutse bwa mbere cyarapfuye. Ubwo rero icyo cyatumye Farawo agira ubwoba, afata umwanzuro wo kurekura Abisirayeli. Abisirayeli kugira ngo bagende rero, hari amabwiriza Imana yahise ibaha, ari nayo nari ndimo kuvuga kugira ngo wenda hari byumvikane. Muri iki gice cya 12 umurongo waho wa mbere cya Kuva, niho Imana atanze amabwiriza mbere ho gato y'icyo cyago cyo gupfa ku bintu by'uburiza, kugira ngo uwo ari we wese amenye ko ari Uwiteka ukoze icyo kintu. Haravuga hati, Uwiteka abwira Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa ati, uku kwezi kuzababere imfura y'amezi, kuzababere ukwezi kwa mbere mu mwaka. Mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose kuwa 10 w'uku kwezi umuntu wese yiyendere umwana w'intama uko amazu yabase ari, umwana w'intama umwe mu nzu imwe. Kandi niba inzu ari nto itari bumare umwana w'intama, asangire n'umuturanyi we bahereranye bawufatanye, uko umubare w'abantu uri, uko imirire y'umuntu wese iri abe ariko muzabara umubare w'abasangiye umwana w'intama. Umwana w'intama wa cyangwa umwana w'ihene tuzagira inenge, uzabisekurume itaramara umwaka. Ibi byose bifite ubusobanuro. Muzawukore mu ntama cyangwa mu ihene, muzawurindirize umunsi wa 14 w'uku kwezi. Iteraniro byose by'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba, bazende ku maraso, bayasige ku nkomanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo. Muri iryo joro bazarya inyama zayo zokeje, bazirishe imitsima itasembuwe, bazirishe n'imboga zisharira. Timuzazirye mbisi cyangwa zitetse, keretse zokeje. Igihanga cyawo n'iminono yawo n'ibyo mu nda byawo timuzagire icyo musiga ngo kirare. Iziraye muzazose, uku aba ariko muzazirya. Muzazirye mukenyeye, mukwesa inkweto, mwitwaje inkoni, muzazirye vuba vuba. Iyo niyo Pasika y'Uwiteka. Naje kubabwira ko Pasika ari Kristo. Nuvuga ngo iki gitekerezo nkuko tugisomye guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11, aya ni amabwiriza Imana haye Mose kugira ngo Abisirayeli bayatunganye, bayakore. Kabone nubwo ntari gusesengure, ndavuga bimwe ahangaha. Iyi sekurume yagombye kuba, ntabwo yagombye kuba ari shaha, bakoresheje isekurume. Iki ndakivugaho. Icya kabiri, yagombye kubitara yarenza umwaka. Iki ndacyo ndakivugaho. Icya gatatu ndibuvugeho ni ukuzirya bahagaze bakenyeye bitwaje inkoni. Iki ndacyo ndakivugaho. Ariko ibyo kurura kwizi mboga mu ncamake byagereranyaga uburetwa bakoreshejwe hariya, ariko cyane kuba ari isekurume yashushanyaga Yesu uzadupfira mu ishusho y'umuhungu. Nicyo byashaka kuvuga. Icya kabiri, kuvuga ngo izaba itari yarenze umwaka umwe, byasobanuraga ko Yesu uzapfira abantu azapfa akiri umusore. Icya gatatu, bagombye kugenzura ko nta nenge, nuko Yesu yagombye gupfa nta nenge agira. Ubwo rero kuzirya bahagaze bakenyeye bitwaje inkoni ni igisobanuro cy'uko biteguraga kugenda. Muri iryo joro rero marayika yaraje aturutse mu ijuru, anyura muri Egiputa, inzu yose itagaragaraho amaraso ku nkomanizo z'imiryango. Ikintu cyose cyari kirimo cy'imfura cyarapfuye. Niba ari inkoko ya mbere yarapfuye, niba ari ihene ya mbere yarapfuye, niba ari intama ya mbere yarapfuye, niba ari umwana wa mbere yarapfuye. Iki kiragenda kigera ibwami n'umwana wa Farawo, umwami w'Egiputa, umuhungu warapfa. Ibi rero byatumye umwami agira ubwoba, arekura Abisirayeli. Abisirayeli baragenda. Nimukomeza gusoma rero muzasoma ibice bikurikira iki ngiki uko bagiye, ntabwo ari nza gutindaho. Icyo nshaka kugarukaho gusa ni iyi Pasika, niyo nshaka gusesengura. Yenda Imana nidusize igihe tuzagenda tuvuga kimwe ku kindi ku mateka y'Abisirayeli, ariko uyu munsi icyo nifuje kugarukaho ni urugendo rwabo, ariko mvuga Pasika. Murumva rero iyi Pasika barayiriye. Ikibazo ushobora kuba wibaza aka kanya,
ese iyi pasika yariwe n'abandi? Amabwiriza ya pasika yarayaye? Ese muri iki gihe amategeko yayo Bibiliya yabivuga na yaye? Iyo tugarutse hano mu gitabo cy'Itangiriro, Itangiriro ibice byaho 17, hari icyo ngira ngo yenda cyumvikane, kuko usanga abantu benshi bavuga bati pasika yariwe n'Abisirayeli. Ibyo ni ukuri, yariwe n'abandi bantu b'abanyamahanga. Icyo cyo ni ikinyoma, uko Bibiliya iraza kubisesengura. Ugasanga abantu bagiye gukora ibintu bitari ngombwa, bagafata ibintu by'agaciro bakabitesha agaciro. Aha rero umugaragu w'Imana Mose yaje kwandika amabwiriza Imana yahaye Abisirayeli, kagira ngo wenda iyo dufatiraho mu kumva neza iri somo. 17 Itangiriro umurongo wa 9, Imana ishyiraho gukebwa ko ikimenyetso cy'isezerano ryayo. Imana yongera kubwira Aburahamu iti, Imana yongera kubwira Aburahamu iti, nawe uzakomeza isezerano ryanjye wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho kugeza ibihe byabo byose. Umurongo wa 10, iri ni ryo sezerano ryanjye muzakomeza riri hagati yanjye namwe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Umugabo wese wo muri mwe azakebwa. Umugabo wese wo mu Bisirayeli yagombye gukebwa. Bazamukeba rero, muzakebwa umunwa w'icyo yambariye. Ni Ikinyarwanda yenda ariko kirumvikana. Muzakeba umunwa w'icyo yambariye. Icyo yambariyeho ni igiki? Aha barashaka kuvuga igitsina cy'umugabo. Bagombye kumukeba. Kizaba ikimenyetso cy'isezerano ryanjye namwe. 12, witondere uyu murongo. Umuhungu wese wo muri mwe uzaba amaze iminsi 8 avutse azakebwa. Ntabwo ari imyaka, ntabwo ari amezi, ahubwo ni iminsi 8. Yenda wowe turi kumwe, wowe nkurikiye, ndibwira ko umwana w'iminsi 8 abatari yashobora n'umukondo we. Umukondo ntabwo uba wari wagakira, aba akifite ibibazo. Rero mu minsi 8 uyu mwana w'umuhungu nibwo yagombye gukebwa. Umuhungu wese muri mwe uzaba amaze iminsi 8 avutse azakebwa. Bigeze ibihe by'ingoma zanyu zose. Uzaba avukiye mu rugo rwawe cyangwa utari uwo mu rubyaro rwawe, waguzwe n'ifeza n'abanyamahanga, uvukiye mu rugo rwawe n'uwaguzwe igiciro, bakwiriye gukebwa. Kandi isezerano ryanjye rizaba ku mibiri yanyu, riba isezerano rihoraho. Kandi umugabo utakebwa umunwa w'icyo yambariye azakurwa mu bwoko bwe, azaba yishe isezerano. Urumva rero aya ni amagambo Imana igiranye isezerano na Aburahamu. Imana ibwiye Aburahamu ko agomba gukebwa, kandi urubyaro rwe uruzamukomokaho rwose, umwana w'umuhungu uzaba ufite iminsi 8 yagombye gukebwa. Ushobora kumbaza uti se abakobwa biragenda gute? Bibiliya ubundi mu gihe cyo hambere hari ikintu itavuze cyane ku bagore. Icya mbere, bahaguruka mu Egiputa babaza abagabo 600, abagore n'abana ntibababara. Icya kabiri, Yesu arimo guhaza abantu. Hariya mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza muzahasoma ngo yahagije 5,000 abagore n'abana batabariwemo. So gupfobya abagore oya, ahubwo abagore uretse ko icyaha kigenda kibangiriza, ubundi bari abantu beza, bari abantu bafatwa nk'imitungo, bari abantu batagaragaraho amakosa. Ni ukuvuga ngo nusoma Itangira ibice 5, barimo kuvuga ngo runaka yabyaye runaka na runaka, bavuga abahungu 2. Ati indi minsi yabyaye nk'abahungu n'abakobwa, ariko abakobwa ntibavuge. Mu Bisirayeli iyo umuntu yajyaga kuraga yaragaga umuhungu. Rero ni umuco w'Abisirayeli, yenda twe kubikomeza cyane ngo tubigireho ibibazo, mwe kumva ko mwabagore mwe yenda mufobejwe, oya, yari gahunda y'Imana. Ubwo rero iri ni itegeko cyangwa se n'isezerano Imana igiranye na Aburahamu kugira ngo ribe isezerano rizaba ku mibiri yabo kandi rigaragaza ko babaye ubwoko bw'Imana. Icyo nshobora kuba nibaza cyangwa wibaza rero aka kanya ka none nicyo nshaka kuvugaho, ni ukwibaza uti se none iyi pasika amabwiriza yo kuyijyaho nayahe? Nicyo nshaka kwinjiramo rero. Iyi pasika hari amabwiriza adasanzwe Imana yatanze. Nukuvuga ngo aya ni amabwiriza ya mbere uburyo bagombye kubikora. Twasanze
uburyo itariki ukwezi icyo gitambo cyagombye kuba ari intama cyangwa ari ihene kitari cyarenze umwaka kitagira inenge bagombye kurya izo nyama bazokeje batazitetse bakazirisha imboga zisharira ibyo nabisobanuye ariko haje gushyirwaho amabwiriza cyangwa se amategeko yemerera abantu kujya kuri icyo kintu ntabwo si ikintu cyo gupfa kujyaho uko umuntu yibonera ku murongo waho wa 43 w'igice cya 12 cyo kuva kugira ngo noneho twumve neza ntabwo twamaze kubona Pasika yacu ko ari Kristo twaje kubona impamvu habaye Pasika n'abisirayeli bageze mu Egiputa mu guhaguruka kwabo Pasika ibaho twumvise ko Pasika ari ukunyuraho ni marayika wanyuze mu baturage bo mu Egiputa babandi batakoze amabwiriza Imana yatanze ibintu byose by'imfura birapfa Imana rero iravuga iti aba bantu hari igihe bashobora kuba bakora ibi bintu mu buryo butari bwo Imana itanga amategeko rero andi mategeko ya Pasika impamvu avuze ngo andi nuko ari amategeko ya mbere yabanje aya mbere rero nayangaya turimo gusoma ku murongo wa mbere uburyo bagombye kubikora aya nandi mategeko Uwiteka abwira Mose na Aroni ati iri ni ryo tegeko kuri Pasika iri ni ryo tegeko kuri Pasika ntiyakagira umunyamahanga urya ku byayo mu Bisirayeli iyo bavuze umunyamahanga ni umuntu utarakebye uyu munsi wa none twamugiranya n'umuntu utari wabatizwa abakristo baramutse bari ahantu babatijwe ukaba ushaka kumenya umunyamahanga w'abo bantu ni umuntu utarabatijwe rero Imana ibwira Mose na Aroni ati iri tegeko mu ryitondere kuzagira umunyamahanga urya ku byayo ibyo ni itegeko rya mbere ariko umugura n'umuntu wese yaguze ifeza niba mara kumukeba abone kubiryaho 45 umusuhuke w'umunyamahanga n'umugaragu ukorera ibihembo kibakabiryaho umusuhuke w'umunyamahanga n'umugaragu ukorera ibihembo kibakabiryaho uyu ni umushyitsi itondera aka kantu uyu ni umushyitsi waje umusuhuke ni impunzi uyu musuhuke ni impunzi n'umugaragu ukorera ibihembo niba abantu baba mu miryango yacu bakora imirimo yo mu rugo duha amafaranga uyu muntu ntabwo agomba kujya kuri uyu muhango kuko yenda kuri imirimo y'abaturage b'Abaheburayo oya ntabwo ibyo bimuhesha uburenganzira Imana iti umusuhuke w'umunyamahanga n'umugaragu ukorera ibihembo nuko bereke bakoresheje ijambo nuko n'abisirayeli bagombaga guhunga ntabwo rero ikibuza umuntu kujya kuri Pasika ari ubusuhuke habo ni umusuhuke w'umunyamahanga n'umugaragu ukorera ibihembo byo kuzajya kuri ibi bintu hari impamvu 46 byo gukurwa mu nzu ngo bijyanwe mu yindi njya mbabara cyane iyo mbona abantu bamwe ugasanga abakristo bamwe basibye kujya mu materaniro y'umuhango w'ifunguro ryera yenda ahantu tuza kubihuriza ugasanga abantu bajyanye ifunguro ryera mu miryango y'abantu ariko hano Imana irabibuzanye byo gukurwa mu nzu bijyanwe mu yindi tugasohokane n'intongo y'iyo nyama kandi kimukavuneho igufwa na rimwe iteraniro ryose ry'Abisirayeli rije riziririza Pasika iteraniro ryose ry'Abisirayeli bagomba kuziririza Pasika hepfo umurongo waho wa 48 witondera amagambo kandi umunyamahanga n'abasuhukiramo agashaka kuziririza Uwiteka Pasika n'umuntu aturutse ibunaka aje ahungiye mu Bisirayeli Abisirayeli baramwakiriye akumvagiza icyifuzo cyo kuzajya kuri Pasika hari amabwiriza Imana itanga turi ku murongo wa 48 agashaka kuziriza Uwiteka Pasika abahungu biwe iyi ni condition abahungu biwe bose bakebwe abone kwegera ibya Pasika akabiziririza kandi azamera nk'avukiye mu gihugu cyabo nuvuga ngo niba umuntu ahungutse akabaje urugero yenda turutsiriyaje hani wacu tukamwakira nk'abizera tukaba tugiye gukora umuhango wa Pasika ikimenyetso Imana imusaba ni kimwe nuko we n'abahungu we bakebwa kugira ngo ase neza n'abaturage asanze wa murongo 48 abone kwegera ibya Pasika akabiziririza kandi azamera nk'avukiye mu gihugu cyabo ariko ijambo ariko mu ryitondere ntiyakagire utakebwe wese ubiryaho umurongo 49
kavukire n'umunyamahanga ubasukiyemo basangira itegeko. Kuko twasomye igitabo cya Kitangiriro 14:12, Abisirayeli barafite amabwiriza ko umwana wese ufite iminsi 8 akebwa. Rero n'umunyamahanga wagombye kuza nawe nuko byagombye kugenda. Murumva rero aya namwe mu mategeko Imana yahaye Mose na Aroni ngo yazanira Abisirayeli. Hepfo ati baza sangira itegeko 50. Uko niko Abisirayeli bose bakoze. Uko Uwiteka ategetse Mose na Aroni niko bakoze. Ubu n'ubuhamya bwa Bibiliya. Imana amabwiriza yahaye Mose na Aroni ngo bayajyanira Abisirayeli. Uko niko byakozwe. Ubuhamya bwa Bibiliya nuko butubwiye 50. Uko niko Abisirayeli bose bakoze. Uko Uwiteka ategetse Mose na Aroni niko bakoze kuri wa munsi Uwiteka yakuye Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, uko imitwe yabo yariri. Murumva rero ko iki gice kirasobanutse. Tubonamo ibintu bibiri. Icyambere ni amategeko avuga uburyo iyi Pasika bazayitegura. Twabonyemo nk'ibintu bigeze kuri bingahe. Icyambere kwari ukwezi. Icya kabiri ukwezi kwari kwa mbere. Umunsi wari wa 14. Igitambo cyagombye kuba intama cyangwa ihene ariko idafite inenge. Icya gatanu cyagombye kuba kitari cyarenza umwaka. Icya gatandatu bagombye kurya izo nyama zokeje zidatetse. Icya karindwi bagombye kuzirisha imboga zisharira. Icya munane bagombye kuzirya bahagaze. Ayo ni amategeko ya mbere. Aya rero nubango aya ni amategeko agenga icyo gikorwa nyirizina ukuntu bazagitegura. Noneho andi mategeko narimo gusobanura abazajya abazakirya. Ndagira ngo rero yenda aha tumaze kumva ko amabwiriza Bibiliya itanze nta munyamahanga wariye kuri ibi bintu, kandi Bibiliya nibwo buhamya itanze ku murongo wa 50 n'uwa 51. Dushobora kwibaza rero tuti Abisirayeli bavuye mu Egiputa rero berekejwe abi Kanani. Ese byagenze bite? Ese mu rugendo rwabo baba barariye Pasika? Bamwe bajya bavuga bati ntayo bariye, abandi bati barariye, abavuga ngo barariye bati hati n'abana barariye kandi ntago bari barakebwe. Ariko nkuko Bibiliya imbwira mu gitabo cyo kubara ibice 9, bambwira neza ko Abisirayeli bariye Pasika imyaka 2 irangiye. Uhereye umunsi baviriye mu gihugu cya Egiputa baje kurya Pasika. Ni mu gice cya 9 cyo kubara. Turihuta cyane kugira ngo tutaza kurambirana yenda n'abantu bagiye muri gahunda zisanzwe, ariko reka twihute. Uwiteka abwira Mose mu butayu bwa Sinayi mu kwezi kwa mbere kuko umwaka wa 2 uhereye aho baviriye mu gihugu cya Egiputa ati, kandi Abisirayeli baziririze Pasika mu gihe cyabo cyategetswe. Murumva aha bageze i Sinayi, imyaka 2 yarangiye uhereye umunsi bahagurukiye mu Egiputa. Ni ukuvuga ngo umwaka wararangiye ntibarya Pasika, ariko umwaka wa 2 mu kwezi kwa mbere bageze i Sinayi, Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli baziririze Pasika ku munsi wako wa 14 w'ukwezi mugoroba, abe ariho muzayiziririza nk'uko igihe cyaho cyategetswe. Ubwo badusubije muri kuva 12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 6, niho badusubije igihe cyaho cyategetswe. Muzayiziririze mukurikije amategeko yayo yose n'imigenzo yayo mwabwirijwe yose. Nubundi bari kwirefera, bari gusubira muri kuva 12 umurongo wa mbere kugeza ku wa 11, bagasimbukira no ku murongo wa 43 uburyo baje kubikora. Murumva neza ko ahangaha bagarutse kuri cya kintu umugaragu w'Imana Mose yabwiye bari abantu. Mose abwira Abisirayeli ngo bazirize Pasika, bayiziriza mu kwezi kwa mbere ku munsi wa 14 nimugoroba bari mu butayu bwa Sinayi, uko Uwiteka ategetse Mose kose aba ariko Abisirayeli bagenza. Ni ukuvuga ngo abantu bajya basoma Bibiliya neza kandi bayumve, bumve icyerekezo cya Bibiliya, kuko nta jambo na rimwe nasomaga mu gitabo. Rero nkuko ijambo ry'Imana riri kuvuga, ibyo ari byo byose nta buhanuzi bwashyizweho n'abantu, nta buhanuzi bushobora gusobanura uko umuntu abivuga. Aha mu gitabo cya Petero hari ijambo Petero aje kwandika, ndagira ngo wenda tubyifashije nubwo turevuga ibya Pasika, ariko twumva icyerekezo cy'uyu murongo, aho bavugaga ngo mumenye neza ko nta buhanuzi bwo mu byanditswe
gushobora gusobanurwa uko umuntu wese abishaka. Mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 20, ariko mumaze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'Umwuka wera. No kuvuga ngo ikintego kwibuka uyu murongo n'aya magambo narigezemo yaha mu gitabo cyo kubara, aho Abisirayeli baje kurya Pasika imyaka 2 irangiye. So ahanga baratubwiye ngo uko Imana yabwiye Mose niko aba bavandimwe baje gukoresha iyi Pasika, kuko naraha mu gice cya 2 na mu gice cya 9 cya kubara ndimo gusesegura Pasika bariye nyuma y'imyaka 2. Rero baravuze hano ku murongo waho wa 4, ngira ngo umurongo waho wa 4 niho bavuze bati Mose abwira Abisirayeli ngo baziririze Pasika, bayiziririza mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa 14 nimugoroba, bari mu butayu bwa Sinayi. Itondera kano kantu rero, uko Uwiteka yategetse Mose kose abariko Abisirayeli bagenza. So ushobora kwibwira uti se aba bantu bariye Pasika bayirya bate? Aba bantu bariye Pasika binyuranije n'amabwiriza Imana yatanze, cyangwa bariye Pasika mu buryo yenda bishakiye? Amakuru mfite kugeza aka kanya nuko bariye Pasika bakurikije amategeko yandi yo mu gitabo cya Kuva 12 umurongo wa 1 kugeza wa 6, bagasimbukira mu gice cya 40 ku murongo wa 43 kugeza ku 51. Ahubwo hari ikibazo cyavutse mu Bisirayeli muri iyi Pasika, ari nayo abantu benshi bajya bagiraho ikibazo. Ku murongo wa 6 w'iki gice hariho abantu bahumanijwe n'intumbi y'umuntu, ntibabasha kuziririza Pasika kuri uwo munsi. Baza imbere ya Mose na Aroni kuri uwo munsi, barababwira bati twahumanijwe n'intumbi. Murumva neza ko Pasika ntabwo yapfaga kujyaho abantu ko biboneye. Aba bantu rero b'abavandimwe b'Abisirayeli barimo bagenda basanga ahantu umurambo uri. Iyo Abisirayeli babaga babonye ikintu nk'icyo babaga bahumanye. Hari imitsi bagombye kumara batajya ahantu hera, hari imitsi bagombye kumara batajya mu materaniro. Ibyo byagombye gukemurwa no gushaka uburyo biyuhagira bakiyeza kugira ngo babone ukuntu bahumanuka bakajya muri gahunda. So aha rero bigaragara neza ko kuri uyu munsi wa 14 igihe Abisirayeli bandi bose bari bafite gahunda yo kujya ku muhango wa Pasika, aba bo bari bafite ikibazo. Baza kubaza rero Mose na Aroni bati ko twagize iki kibazo kandi Pasika ikabigiye kuba, urumva yari maze imyaka 2 itaba, bari bakumbuye kuyijyaho. Baravuga bati none biragenda gute? Mose arababwira ati, amagambo dusomye hano Mose na umurongo waho wa 8, Mose arabasubiza ati nimube muretse mbanze numve icyo Uwiteka ari butegeke ibyaha. Mose yanze kuba igisubiza ako kanya, ajya kubaza Imana ati ko abantu bahumanye kandi Pasika ikabigiye kuba, biragenda gute? Uwiteka abwira Mose ati, umurongo wa 9, bwira Abisirayeli uti nihagira umuntu muri mwe cyangwa mu rubyaro rwanyu uhumanye n'intumbi cyangwa uri mu rugendo rwa kure, nubwo bimeze bityo aziririze Uwiteka Pasika. Ushobora kwibwira ngo ni Pasika barimo kuvuga? Oya, umurongo urakomeza, aziririze Uwiteka Pasika 11 mu kwezi kwa 2 ku munsi wa 14 nimugoroba, abe ariho bazayiziririza. Bazayirishe imitsima idasemuwe n'imboga zisharira. He kugira inyama zayo baraza ngo zigeze mu gitondo, kandi he kugira igufwa bavuna. Uko itegeko rya Pasika ryose riri, abe ariko bazayiziririza. Ariko umuntu udahumanye kandi ntabe mu rugendo akareka kuziririza Uwiteka Pasika, azacibwe mu bwoko bwe, kuko atatambira Uwiteka igitambo cyacyo mu gihe cyacyo cyategetswe. Uwo muntu azagibwaho n'icyaha cye. Murumva neza aya magambo yenda yumvikane mu buryo bwayo. Pasika yo mu kwezi kwa munsi wa 14 yagibwagaho n'Abisirayeli bose batari mu rugendo, badafite ikibazo. Icya kabiri, badahumana. Umuntu wavugaga ati gihe sinzajya kuri iya mbere nzajya ku ya kabiri atarahumanye, yagombye gucibwa mu bwoko bwe. Imana itanga amahirwe ya Pasika ya kabiri yagombye gukorwa mu kwezi kwa 2, ariko nayo bagombye mu kwezi kwa 2
ariko nayo bagombye kuyiziririza kiyambere. Niyo mabwiriza dusomye hano muri iki gice cya 9 umurongo waho wa 13. He kugira inyama zayo baraza ngo zigeze mu gitondo, kandi he kugira igufwa bavuna, uko itegeko rya Pasika ryose riri. Ubu ni muri kuva 12 umurongo wa 43, abe ariko bazayiziririza. Ariko umuntu udahumana kandi ntayo urugendo akareka kuziririza Pasika, azacibwa mu bwoko bwe, kuko atatambiye Uwiteka icyo gitambo mu gihe cyari cyategetswe. Uwo muntu azagibwaho azagibwaho n'icyaha cye. Umurongo wa 14, kandi umunyamahanga nasuhukira muri mwe agashaka kuziririza Uwiteka Pasika, iyi Pasika mu kwezi kwa 2, akurikiza itegeko rya Pasika n'imigenzo yayo yabwirijwe, umunyamahanga nakavukire muzabasangize itegeko. Aha ni muri kuva 12 umurongo wa 49 niko twabisanze. Nshuti yanjye rero, wowe yenda dukomeje kuba turi kumwe, ndagira ngo wumve kandi usobanukirwe neza n'imiterere n'imigenzo na gahunda zo zabaga muri iki gikorwa cya Pasika. So rero no kuvuga ngo Abisirayeli uhereye uyu munsi ukageza igihe bagere iwabo i Kanani mu myaka 38 ntago bongeye kurya Pasika. Amateka nuko abivuga nkuko tubisoma mu ijambo ry'Imana. No kuvuga ngo igihe cyarageze rero bataha i Kanani. Ikintu gikomeye cyane twibaza, kuko amateka abiri abitubwira, abantu bavuye mu Egiputa uretse Yosuwa na Kalebu, abandi bose bashiriye mu butayu. Ibi tubisoma mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 3, twabisoma n'ahandi hantu henshi, ariko amateka tubwira neza ko abantu bose bavukiye mu Egiputa nta muntu wigeze wambuka Yorodani uretse Yosuwa na Kalebu. Abandi bose bari baravukiye mu nzira. Iyo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Yosuwa ibice 5, ndagira ngo wenda nsigaje gusobanura Pasika ebyiri gusa, maze tukagaruka tunareba ahantu tuza gusozereza iki kigo cyacu kugira ngo bibe bisobanutse. Aha rero mu bice 5 umutwe w'amagambo ngo Yosuwa akebesha abantu baziririza ibya Pasika. Ufite Bibiliya 57 nuko aza kubisanga. Yosuwa akebesha abantu baziririza ibya Pasika. Kubera iki bataziririje ibya Pasika, nyuma Yosuwa akabakeba. Umurongo wawo wa 2, icyo gihe Uwiteka abwira Yosuwa ati, wisaturire amabuye atyaye mukebe Abisirayeli ubwa 2. Ikibazo ushobora kuba wibaza, ese kuvuga mu bwa 2 bakebaga abantu bakebwe cyangwa oya? Bibiliya ariko bisobanure neza. Yosuwa asatura amabuye atyaye ayakebeshereza Abisirayeli ku musozi Araroti. Impamvu yatumye Yosuwa abakebesha ngiyi, abagabo bose bari bavuye muri Egiputa bari baraguye mu nzira inyura mu butayu, barimo ingabo zabo zose, nibo bari bavuye mu Egiputa. Abantu bose bavuyeyo bari barakebwe. Abantu bagurutse mu Egiputa bose bo bari barakebwe. Ariko abantu nanone bavukiye mu butayu, Bibiliya iragumye bitubwire abantu bose bavuyeyo bari barakebwe. Umurongo wa 5, ariko abo babyariye mu butayu bakiri mu nzira bo yaho, ubwo bavaga muri Egiputa bo bari batari bakebwe, kuko Abisirayeli bazerera imyaka 40 mu butayu, kugeza igihe ingabo zose z'ubwoko bwabo zavuye mu Egiputa zashiriye, kuko batumviye Uwiteka yarabarakariye ko atazemera ko bareba igihugu Uwiteka yasezeraniye ba sekuruza babo kukibaha, ari cyo gihugu cy'amata n'ubuki. Abana babo yabashubije mu kimbo cyabo, aribo Yosuwa yakebesheje, kuko bari batarakebwa. Impamvu nuko batakebewe mu nzira. Nshuti yanjye, wowe turi kumwe, wowe udukurikiye, aya mateka aragaragaza neza ko mu myaka 40 Abisirayeli bagutse mu Egiputa kugera iwabo i Kanani nta muntu wigeze gukebwa. Kandi iriya Pasika, hano bavuga ngo Pasika barire kuri Sinayi, ngo abana, urumva umwana umaze imyaka 2 we abagomba kurya. Bakavuga ko rero abana bashobora kuba barariye, ariko Bibiliya yatubwiye neza ko bagombye kwirya bakurikije amategeko n'amabwiriza n'imigenzo
Imana yahaye Mose, Mose akayiha Abisirayeli. Kandi biratubwira ngo uko Imana yabwiye Mose ni nako babikoze. Aha rero Yosuwa, ikibazo rwose ndagira ngo ucyumve neza, aho umuntu afata ibuye akarikubita rigacyara agakeba abantu. Ni ukubera iki? Mu gihe cy'Abisirayeli bakiri mu Egiputa, bakiri n'iwabo i Kanani, batari bajya mu hariya mu Egiputa, bari bafite ibikoresho bisanzwe basanzwe bakoresha. Aba rero abantu bari bahungutse, urumva abantu b'impunguke nta bikoresho baba bafite. Ariko Imana yanze kuduhurira itegeko, iravuga iti rero Yosuwa, egera urutare urukubite ubona amabuye acyaye. Aba bavandimwe bacu bagize ibibazo bikomeye cyane. Nawe reba gufata umuntu w'umugabo, wowe turi kumwe, wowe unkurikiye, nawe ijya mu nyurabwenge, bafata ibuye bagukebe n'ibuye. Imana ntiyadohora. Birumvikana yenda hari abantu nagiye mbona ko mu bihugu yenda muri Kongo, hari abaturage babasanga butaka, iyo bajyaga gukeba bafataga imikebyo. Umukebyo yenda twafata abantu bazurubingo cyangwa se umugano wumye, bakagira ukuntu bavovora akantu kakaza gacyaye, bagafata bagakeba. Ariko uyu mubiri wajya kuwukeba, nge nk'umuntu w'umuganga, hari imitsi, hari umutsi uva kuri prostate, aba ari umutsi ukomeye cyane. Ntabwo wapfa kuwukebesha akantu koroshye ngo bipfe gushoboka, keretse urwembe n'ikindi gikoresho cyabigenewe. Ariko Imana ibwira Yosuwa iti, satura amabuye atyaye ukeba Abisirayeli ubwa kabiri. Impamvu babyise ubwa kabiri nuko bigeze gukebwa Abisirayeli bari mu Egiputa. Ariko imyaka 40 yose yari irangiye badakebwa. Byose ubikore, ntabwo ndohora, ntabwo mbihagarika kugira ngo mujye kuri Pasika murabanza gukebwa. Niyo mategeko. Imana rero ihinduka uko yari irejo n'uyu munsi ni kwere. Yosuwa arabikora, amaze kubikora arabakeba. Narasomye ngo bamaze ibyumweru bibiri barwaye. Bamaze koroherwa, Imana yaje kuvuga aya magambo. Nuko abantu bose bamaze gukebwa baguma aho bari ndi ku murongo wa 8 mu mahema yabo kugeza aho bakiriye. Uwiteka abwira Yosuwa ati, noneho mbakuyeho igisuzuguriro abanyegiputa babasuzuguraga. Nicyo gitumye aho hantu hitwa Gilugali na bugingo n'ubu. Nuko Abisirayeli babamba amahema i Gilugali, baziririza Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi nimugoroba mu kibaya cy'Yeriko. Bukeye bw'umunsi wa Pasika, uwo munsi nyine bawuririyeho ibigugu by'ingano zo muri icyo gihugu n'udutsima tudasembuwe n'ibigori bikaranze. Nuko bukeye bw'uwo munsi baririyeho ibigugu by'ingano zo muri icyo gihugu, manu ntiyongera kuboneka. Abisirayeli ntibongera kubona manu ukundi, ahubwo uwo mwaka barya imyaka y'igihugu cy'i Kanani. Nshuti yanjye rero, urumva neza ko bariye Pasika bagurutse mu Egiputa, bongera kuyirya imyaka 2 irangiye ku butayu bwa Sinayi. Ubwa gatatu bayire bagize iwabo mu kibaya cy'Yeriko kuko Yosuwa abitubwiye. Rero muzirikana ibi bintu. Nuvuga ngo iyi Pasika bageze mu butayu bw'Isinayi, hahise haboneka Pasika yakorwaga uburyo bubiri. Iya mbere niyo mu kwezi kwa mbere ku munsi wa 14. Iya kabiri niyo mu kwezi kwa kabiri umunsi wa 14. Iyi Pasika ni nayo iboneka mu gitabo cy'urwa kabiri rw'ingoma ibice 30 umurongo wa 13. Abantu nabo usanga rimwe na rimwe bagaruka muri iki gice kabashaka kugaragaza ko hari uburyo Imana yadohora abantu bakajya kuri Pasika batejejwe, cyangwa se bakajya kuri Pasika badakebwe. Ndasoma nihuta iki gitekerezo. Baziririza Pasika, nuko mu kwezi kwa kabiri i Yerusalemu hateranira abantu benshi, baziririza ibirori by'imitsima idasembuwe. Bari iteraniro rinini cyane, si mu kwezi kwa mbere ahubwo mu kwezi kwa kabiri. Ngo iki gice muzagihuze n'igice cya Kubara ibice 9. Hepfo barakuza bati, barahaguruka bakura i Yerusalemu ibicaniro byari bihari, bakuraho n'ibyotero byo koserezaho imibavu byose, babijugunya mu kagezi kitwa Kidironi. Maze babaga umwana w'intama wa Pasika. Uyu murongo mwumve neza. Maze babaga umwana w'intama wa Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa kabiri. Abatambyi n'Abalewi bakozwe n'isoni bariyeza, bazana ibitambo byoswa mu nzu y'Uwiteka, bahagara mu myanya yabo uko imihango yabo yari iri, bakurikije itegeko rya Mose. Iri tegeko rya Mose ni ryo muri Kuva 12 umurongo wa 43, na rimwe ryo muri Kubara ibice byaho 9 umurongo wa 9 kuza kwa 14. Aya niyo mabwiriza bari bahagazeho. Itonde cyane.
nuko hepfo tugeze ku murongo aho turi kumwe wa 16 no tukiriho bahagara mu myanya yabo uko imihango yabo yari iri bakurije itegeko rya Mose umuntu w'Imana. Abatambyi bamisha amaraso baherejwe n'Abalewi 17. Kuko mu iteraniro hari mu benshi batiyejeje. Ntabwo umuntu uvuze ngo uko mu iteraniro harimo abantu benshi batakebwe. Oya. Cyo dusoma Bibiliya tuyumve mu kirezo cyane. Harimo abantu benshi batiyejeje. No kutiyeza nabyo yari amakosa. Ariko se byagenze gute kugira ngo barye Pasika batiyejeje? Nicyo cyatumye Abalewi bategekwa kubagira intama ya Pasika umuntu wese udatungana. Iri jambo nagira ngo muryumve bizera turi kumwe. Mu iteraniro harimo abantu benshi batiyejeje kandi bagiye gukora umuhango wa Pasika. Kandi uyu muhango urasaba ngo abantu babejejwe. Ibi bitumye Abalewi bafata ibitambo barabitamba basaba Imana bati Mana yo mu ijuru muri amateraniro ngo abantu batejejwe ibi bitambo turabitambye ngo tubeze ubwo bahita bera. Nko mu nicyo gisobanuro cy'ayo magambo turi ku murongo 17 nawe uzafata ibiri umunyusome wa 17 ariko turawushoje. Pasika umuntu wese udatunganye ngo babereze Uwiteka kuko abantu benshi cyane b'Abefurayimu abo bantu bagiye kubadeta abantu bagiye kubavuga abo bantu benshi abambere bakomoka kwa Efurayimu. Efurayimu ni umuhungu wa Yakobo yakebwe afite iminsi 8 biye byumvikana neza. Efurayimu ni umuhungu wa Yakobo kandi Efurayimu yakebwe amaze iminsi 8. Abandi nabo kwa Manase, abandi nabo kwa Isakari, abandi nabo kwa Zebuluni bari batiyejeje bagapfa kurya umwana w'intama wa Pasika kandi atari ko byategetswe. Urumva rero ushobora gusoma Bibiliya ukayisobanura nabi ukayena mu cyerekezo kitari cyo, ariko aba ni abantu barakomotse mu miryango 4 ya bene Yakobo. Urumva ko bari abantu bo kwa Manase, abo kwa Zebuluni, abo kwa Isakari, twabonye abantu abo kwa Manase, kwa Isakari, Abazebuluni. Aba bantu nibo bantu bari bapfuye kuza ku muhango wa Pasika wo mu kwezi kwa kabiri, wa undi wagibwaga n'abantu bari barahumanye, wa undi wagibwaga n'abantu babaga yenda baracikana bari mu mayira, kandi nabo uyu munsi bagasabwa gukora uyu muhango bakawukora neza nka wundi wo mu kwezi kwa mbere, ariko uko abantu ari abantu barabyangiriza. Rero igihe kigeze abatambyi n'Abalewi baravuga bati abantu ngo baje mureke noneho dutambe ibitambo tubeze tujye muri gahunda. So muri iki gice muzasanga andi mateka ku mirongo yo hepfo, reka ndangere hepfo cyane murongo wa 24 kuko Hezekiya umwami w'Abayuda yahaye iteranira amapfizi 1000 n'intama 7,000 ko ibitambo abatware nabo bagaha iteraniro amapfizi 1000 n'intama inzovu n'abatambyi benshi bakiyeza. Iteraniro ryose ry'Abisirayeli iteraniro ryose ry'Abayuda n'abatambyi n'Abalewi n'iteraniro ryose ryavuye iby'Isirayeli n'abashyitsi bavuye mu gihugu cya Isirayeli. Uyu murongo naho ndashaka kugarukaho. Harajya avuga bati aba n'abashyitsi kubera iki habaye amateraniro y'abantu bavuye mu bw'Isirayeli bakongera ngo n'abashyitsi bavuye iby'Isirayeli. Isirayeli nk'igihugu cyari mu bwoko bw'Imana, bantu baje kuvuga muri Kuva 12 ngo umuntu nasukira muri mwe agashaka kuziriza Uwiteka Pasika, abahungu be bose bazakebwe abone kwigira bya Pasika. Uwo rero iyo yavuga mu Isirayeli akaza muri ayo materaniro i Yerusalemu, kuko ntabwo yari umwisirayeli nyirizina, nubwo yari yarakorewe imihango nk'iy'Abisirayeli imwemerera kujya ku muhango wa Pasika, ariko bamwakiraga nk'umushyitsi uturutse iby'Isirayeli. Kuko itondera amagambo baravuze bati n'iteraniro ryose ryavuye iby'Isirayeli n'abashyitsi bavuye mu gihugu cya Isirayeli n'abatuye i Buyuda baranezerwa. Nuko Yerusalemu haba umunezero mwinshi, kuko uhereye ku ngoma ya Salomo mwene Dawidi umwami wa Isirayeli higeze kubaho k'ibyo i Yerusalemu. Yari amateraniro manini cyane, ariko amateraniro nayo ni ya Pasika mu kwezi kwa kabiri bagombye kuyiziririza bakurikije amategeko n'amabwiriza ya Pasika.
Abisirayeli rero baragiye bakora ibi bintu nubwo baje kugira nyuma bakabitambika bakabishyira nk'ibintu byinshi icyo byashushanyaga bakagita. Ariko nashaka kugaragaza ahangaha ni uburyo Pasika twasanze Pasika yacu ari Kristo. Ubu ni Pasika ikabisobanura kunyuraho. Iyi Pasika ikaba yaratangiriye mu Egiputa, Abisirayeli bavuye mu Egiputa berekeza iwabo i Kanani, bakongera kuyikora imyaka 2 irangiye bageze i Sinayi, bongeye kuyikora mu bibaya by'Yeriko nyuma y'imyaka 38 batashye iwabo i Kanani. Pasika bayiriye uyu munsi, ejo mano ntiyongeye kuboneka, ya yindi iri mu isanduku y'isezerano iba mu gikombe cya zahabu k'igitangaza gikomeye cyane Imana yabatungishije. Nasonye mu ntambara ikomeye Ellen G. White arimo kubigarukaho ngo mu gihe cy'akaga ngo niba tuzarya manu ngo ntabwo yabibonye neza. Niba Imana izategeka ibikona ko bizana ibyo kurya nk'uko byabigenje kwa Eliya cyangwa igasuka manu ngo ntabwo yabibonye neza, ngo gusa yabonye ko Imana izatabara ubwoko bwayo kandi ngo ntizihuta kandi ntabwo izatinda, igizabona ari ngombwa ibyo izabikora. Rero igitabo cy'ubifuzwa ibihe byose ikigo kivuga ngo kugira ngo munyibuke, haba mu Kinyarwanda haba mu Gifaransa mu ndimi izo arizo zose muzagere ku icyo kigwa isubi ya mbere n'iya kabiri. Ndagira ngo ngire icyo mbivugaho. Ndavuga kuri ayo masubi abiri abanza n'amasubi abiri asoza y'icyo gitabo, amini icyo gice. Amasubi abiri abanza baragaragaza Pasika uburyo yabayeho nk'uko nabisobanuraga uhereye mu gihe Abisirayeli bavuga mu gihugu cya Egiputa berekeza iwabo i Kanani. Isu ya kabiri kavuga ngo Yesu yarahagaze mu mwanya, ari gusobanura Luka 22:7 wo gushyira ku iherezo ibishushanyo byari bimaze imyaka 4000 ari bishushanyo. Abasomyi ba Bibiliya muzasoma igitabo cya Matayo cyangwa ubu butumwa bune, ubwo ni Matayo, Luka, Yohana na Mariko, uburyo basesenguye hagati. Hari amakuru akomeye cyane, hari amakuru anejeje nubwo rimwe na rimwe abababaza umutima. Muzasoma muri ibyo bitabo mu maherezo ya buri gitabo, ndavuga Matayo, Mariko, Luka na Yohana, bari gusesengura Yesu asangira Pasika n'abigishwa be. Muri Luka ho hari amagambo baje gukoresha 22 umurongo wo ndaza kuwukoresha, umurongo waho wa 7 umurongo wa 7 igitabo cya Luka ho baravuga bati nuko umunsi w'imitsima idasembuwe urasohora, ari ukwiriye kubagirwamo umwana w'intama wa Pasika. Atuma Petero na Yohana ati nimugende mudutunganirize bya Pasika kugira ngo turye. Baramuza bati urashaka ko tubigutunganiriza hehe? Aha wari umunsi wa 5, ubwo yari jedi abaswahili bita Alhamisi kuwa 4 aha mu Rwanda niwo uwo munsi bagiye gusangira ibya Pasika. Arabasubiza ati dore nimumara kugera mu murwa muraza guhura n'umugabo wikoreye ikibindi cy'amazi, mumukurikire mu nzu ari bwinjiremo, nuko mugire nyiriza umuti. Umwigisha arakubaza ngo icumbi riri hehe aho ari gusangira ibya Pasika n'abigishwa be. Hari abantu bajyasoma uyu murongo bakawumva ukundi. Uyu muntu wikoreye ikibindi ntabwo ari we nyirinzu, uyu yari umugaragu yagiye gushaka amazi. Yesu ati mukimubona mumukurikire, inzu ari bwinjiremo. Icumbi riri hehe aho umwigisha asangirira n'abigishwa be bya Pasika. Araza kwereka icyumba kiri hejuru, Bibiliya nikimuza kuvuga giteguwe maze mutunganye ibya Pasika. Rero wowe usoma Bibiliya guhera uyu munsi Yesu asangira ibya Pasika n'abigishwa be. Kwantuza uyu nguyo mu murwa, umurwa n'umugi biratandukanye. Umurwa hari umurwa wa Kigali, umurwa wa Kampala, umurwa wa Nairobi, hari Washington, imigi itandukanye ya buri gihugu. Yesu niho yaririye ibi bya Pasika. Baragenda bajya kuri uwo muntu. Uyu muntu yari afite inzu igeretse, ntabwo yari umuntu umukene, yari umuntu rwose ufatika, yari umuntu ufite imbaraga. Ntabwo bavuga abantu babaga muri uwo muryango, ariko birumvikana se uyu muntu yari afite n'abagaragu. Uwa mbere yari avuye kuvoma, yenda hari n'abandi bateka. Uyu muntu ashobora kuba yari afite abana cyangwa atabafite, Bibiliya nta kintu yabivuzeho, ariko yari mu murwa naho iruhande hari abandi bantu. Ntabwo Yesu yigeze atumira abantu aho ngaho, oya, ibi bintu byera biguma gufatwa nk'ibyera. Yesu ati umurongo wo hepfo
wa 14 igihe gisohoye aricara ngo afungure kandi intumwa nazo zicarana nawe arazibwira ati kwifuza nifuje gusangira namwe pasika iyi ntarababazwa ndababwira yuko ntazongera rwose kuyirya kugeza aho izasohorera mu bwami bw'Imana. Iki ni gihango gikomeye yaragiye kugirana n'aba bagabo 12 ariko umwe muri bo witwa Yuda yari umukristo gito. Yuda yari umwizera mubi cyane ariko ibyaha bye byari bizwi na Kristo wenyine. Nta wundi muntu mu bigishwa wari uzi amanyanga, amakosa, amarimanganya ya Yuda uretse Kristo. Nasonye mu gitabo cy'Ivuzwe byose barimo gusesengura iki kintu ari nacyo abantu benshi bashobora gufatiraho ati ko Yesu yasanye na Yuda ifunguro ryera kandi ari buze kumugambanira. Nukubera iki aba baturage tutabahamagara ngo baze tubahe? Ibyo nukujya hirya y'ibyanditswe byera. Yuda yabarwaga nk'umwizera ariko Imana iraba mu mutima yari izi ko ari umwizera mubi. Ellen G. White yaje kwigaruka muri cya gitabo cy'Ivuzwe byose mu gihe bavuga mu nyibuke ngo nta muntu ufite uburenganzira bwo guheza umuntu kwifunguro ryera kuko yaba akeka ko umuntu adatunganye. Icya kabiri Ellen G. White aravuga ati kabone nubwo ibiganza by'abagabura by'abateguye ifunguro ryera byaba byanduye Kristo abari aho ngaho kugira ngo atambirire ubwoko bwe. Ibiro ntabwo bihakito abantu bo hanze y'itorero ngo baze. Igitabo cyitwa Ibihanuzingo wa 2 page 458 mu kigo cyitwa umubatizo baravuze bati umubatizo n'ifunguro ryera ni inkingi ebyiri z'ikigikira itorero, imwe iri hanze indi ikaba imbere kandi kuri buri nkingi Kristo yanditseho izina ry'Imana y'ukuri. Irembo rya mbere ry'umubatizo ni rigana muri iyo nzu, naho indi nkingi iri imbere ifashe inyubako. Aho mu gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa naho bakoresha amagambo nk'ayo baravugaga ngo irembo rya mbere ryo mu kwizera kwa Kristo gufite imihango ibiri ikomeye, umubatizo n'ifunguro ryera. Ngo uwa mbere ni irembo naho kabiri werekeranye n'abizera b'iryo torero. Kagira ngo rero ibintu byumvikane neza, ibintu byumvikane neza. Yesu ati rero nifuje gusangira namwe pasika iyi ntarababazwa. Ellen G. White aza kubivuga mu Bivuzwe byose aravuga ati ibyaha byakorewe ku karubanda bigomba gutuma umuntu atajya ku muhango w'ifunguro ryera, ariko ibirenze ibyo ntawe ugomba kubuza umuntu kujya ku muhango w'ifunguro ryera. Ubu nta washobora gutandukanya urukungu n'amasoka, nta muntu wamenya ngo ibi ni ibi. Abo bizera babatijwe, kubatizwa nicyo kimenyetso cya mbere. Ubundi kubatizwa bigereranywa gukebwa, ariko umuntu wabatijwe, umuntu wakebwe arasabwa mbere ko ajya ku muhango w'ifunguro ryera kwinira, kwisuzuma akabona kujya kuri uwo muhango. Madamu White yabigarutse muri cya gitabo cy'Ivuzwe byose ati igihe abizera bahawe cy'imyiteguro kugira ngo bisubireho kandi biyunge bo ubwabo cye kuzabapfira ubusa kugeza igihe ifunguro ryera rizaba, yenda umuntu akabura umwanya wo kujya ku muhango w'ifunguro ryera, ntabwo byaba ari byiza. Rero nshuti yanjye aho dukomeje kubana muri iki kiganiro cya Pasika kagira ngo gisobanuke neza Pasika icyari cyo, uko yakozwe, amategeko ayigenga, uko bagiye bayikoresha n'uburyo Imana idusaba kugenda muri iki gihe cya none. Nerekera mu kurundura Pawulo akari ikintu yavuze maze gasoma imirongo itari buze kurenga yenda 3 kugira ngo nsoze neza. Pawulo yaje kuvuga mu gitabo cy'Abakorinto avuga amagambo akomeye, amagambo asa naho afite ireme, nuko arabivuga mu gice cyaho cya 12 umurongo waho wa 17 aragira ati ariko ibyo ngiye kubategeka ubu simbibashimira kuko amateraniro yanyu aho kubungura abatera gusubira inyuma. Irya mbere iyo muterane mu materaniro numva yuko mwiremamo ibice, kandi ibyo ndabyemeraho hato kuko nanone ibice bikwiye kuba muri mwe ngo abemewe bagaragarizwe ukwabo. Byongeye kandi iyo muteranire hamwe ntimuba muteranijwe no gusangira ifunguro ry'umwami wacu by'ukuri, kuko iyo murya
umuntu wese yikubira ibye agacura abandi, nuko umwe arasonza naho undi akarenga. Mbese ye ntimufite ingo zanyu ngo abe arizo muriramo no kunyweramo? Yenda aya magambo muzayisomera. Reka nsimukire pfu gatoya mu wa 23. Nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nicyo nabahaye namwe, yuko umwami Yesu ijoro bamugambaniyemo yenze umutima akawushimira akawumanyagura akavuga ati uyu ni umubiri wanjye batangiye, muke mukorera mutya kugira ngo munyibuke. N'igikombe akigenza atyo. Bamaze kurya ati iki ni igikombe, iki gikombe ni isezerano rishya yo maraso yanjye riva ryo maraso yanjye, muke mukorera mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Uko muzajya murya uwo mutima mukanyura kuri icyo gikombe, muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza aho azazira. Icyo gituma umuntu wese uzarya umutima w'umwami wacu cyangwa uzanyura ku gikombe cye uko bidakwiriye azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso y'umwami. Nuko umuntu wese yinire yisuzume abone kurya kuri uwo mutima no kunyura kuri icyo gikombe, kuko upfa kurya akanywa atitaye ku mubiri w'umwami abaririye kandi abanywereye kwishyiraho gucirwaho iteka. Nshuti yanjye, ndagira ngo aya magambo yumvikane neza. Ni byiza ko umuntu wabatijwe, bisobanura gukebwa, mbere yuko ajya kuri muhango abanza kwinira akisuzuma akamenya ibyo agiye gukora ibyo ari byo. Abana bato ntabwo yapfa kumva uyu murimo. Muri cya gitabo kivuzwe byose nabwiye ko hari amasubi abiri mvuze abanza, hakaba n'isubi isoza icyo kigo kivuga ngo munyibuke. Haravuga ngo igihe tujye ku muhango w'ifunguro ryera ntabwo tugomba kwibuza ifunguro ryatangiye mu cyumba cyo hejuru, dusa nabegereye agashyamba twaboneyemo kimibaro twaboneyemo agakiza. Ati Kristo aba yongeye kumanuka mu materaniro yacu. Birasaba ngo umuntu wese muzima mu bwonko, mu bitekerezo, ajye ku muhango w'ifunguro ryera azirikana icyo Yesu yadukoreye ku musaraba i Karuvari. Umuntu rero utashobora gutekereza iyo mitekerereze ngo agere kuri urwo rwego ntiyabonye kujya ku ifunguro ryera. Abana bato, abantu barwaye indwara zo mu mutwe nk'abasazi ntabwo barya ifunguro ryera, ubwo ntabwo bashobora kugenda ngo bagere kuri uwo murimo. Ifunguro ryera se mu gihe nk'iki ryaba ritumariye iki? Mu gitabo cy'Abaheburayo ibice byaho ni 9:22, twumve icyo Pawulo avuga. Ngiye gusoma 34 yo mu gitabo cy'Abaheburayo, ari naho nsozereza, yenda ibindi tuzagenda tubigarukaho muri iki kigwa. Baragira bati, reka mpere kuri uyu murongo waho wa 19. Mose amaze kubwira abantu bose amategeko yose kuko yategetswe yose, yenda amaraso y'ibimasa n'ay'ihene n'amapfizi n'ubwoya bw'intama bwazigirishijwe inzigo itukura, yenda n'urubingo, nuko abiminjagira ku gitabo cy'amategeko no ku bantu bose. Arababwira ati aya niyo maraso y'isezerano Imana yategetse. Nuko ihema ry'ibintu byose barikoreshagamo nabyo abiminjagiramo amaraso, kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Rero mu Bisirayeli ibi bintu byakorwaga amaraso avuye. Yesu asanga iki kibazo ari ikibazo gikomeye cyane, arangije afata umwanzuro wa nyuma, afata amaraso ye yemera ko ameneka ku bw'abanyabyaha bari mu nge nawe, kugira ngo kubwo kumwakira, kubwo kumwizera, bya bindi byananiye Adamu wa mbere, Adamu wa kabiri akabishobora, bizabe ibyanjye nawe, maze Imana ibituboneremo. Umurongo wa 2 n'undi somo mu gitabo cy'Abaheburayo ibice ni 10 umurongo wa 5. Nicyo cyatumye, reka nambire ku wa 4, erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akoraho ibyaha. Cyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri wanyiteguriye umubiri. Tiwishime ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Perako ndavuga nti dore ndaje Mana, mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri jye, zanye no gukora ibyo ushaka. Amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye, ari byo bitambwa nk'uko amategeko yategetswe, ahera karavuga ati dore nzanye no gukora ibyo ushaka,
akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Bya biri bya mbere bivaho akomeza ibya kabiri. Ubu imirimo irimo gukorwa ni imirimo Yesu akora mu cyumba cya kabiri. Uyu munsi wa none mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze 303 muzasanga bari kuvuga ngo itorero ry'Abadventiste tugomba kwizihiza uyu munsi. Na Yesu arabidusaba mu gitabo cya Luka 22 umurongo wa 21 ahavuga ngo mujye mukorera mutya kugira ngo munyibuke. Ntabwo arumvira kwica intama n'ihene, ahubwo tubikora dukurura amapica y'ibyo Yesu yadukoreye Karuvali. Tureba ya maraso yameneye iki? Yameneye jewe. Nubwo nari kubagiye nyine Yesu yari gupfa. Tuye dukunda Yesu yadukije ibintu bikomeye. Ibice 8 by'Abaheburayo umurongo wa mbere. Mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki? Dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye uburyo bw'intebe ikomeye cyane yo mu ijuru. Ko mu ihema ry'ukuri ibyo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. We niwe mutambyi dufite mukuru. Batambyi bo mu isi bakoraga bya bintu, Yesu rero yarabasimbuye. Aho dusozereza uyu murongo abizera bansabye gusubira muri uyu murongo w'igice cy'umunani cy'Abaheburayo. Ni umurongo nkunda namwe mujye mukunda. Mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki? Dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru. Iyi bavuga ikomeye ni Imana Data wa twese, ukorera aheraho mu ihema ry'ukuri iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Ibi kugira ngo mubyumve muzajye gusoma igitabo cya Kuva 25 umurongo w'8 aho Imana ibwira Mose ngo ngira umwete wo gukora ibintu byose ukurikije icyitegerezo cy'ibyo nakweretse kuri wa musozi. Kandi mu gitabo cy'Ibyahishuwe ibice 10 umurongo wa 19 murasoma ngo urugi rw'ijuru rurakinguka, agiye kubona urusengero rw'Imana, ajyanye y'amaso abona isanduku. Rero yenda tuzagenda tugaruka kuri ibi bintu. Ndagaruka rero ku murongo ngira ngo nsozerezeho, undi ndawo warangira muzawisomera mu gitabo cya Ezekiyeli kugira ngo yenda ndebe hano menera umurongo wa 14. Nuko rero nkuko abana bahuje umubiri n'amaraso, nuko rero kuko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani, abone uko abatura abahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Kandi rero tuzi yuko atari abamarayika yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanya na bene se kuri byose ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu. Uyu niwe wenyine ushobora gukemura ikibazo mwene muntu yahuye nacyo. Impanuka ikomeye cyane twakoreye muri Adamu nta wundi wayikemura uretse Yesu. Nshuti yanjye rero wowe turi kumwe, ndagira ngo iki kiganiro cyangwa se aya magambo twarimo tuganira avuga Pasika. Pasika nta wundi ni Yesu. Yesu niwe Pasika yacu. Yesu niwe waturokoye akaga gakomeye cyane, kabone nubwo yatanze aya mabwiriza n'amategeko yagombye gukoreshwa yose, ariko niyo byashushanyaga kugira ngo uyu muhango ubonere, kugira ngo umuhango wezwe abantu bagira icyo bawuboneramo. Nubwo abafarisayo, nubwo abatambyi, nubwo abasadukayo bagize batya bakabikoresha nabi, bikagaragaza Imana nabi, Imana inyuze mu mwana wayo yaramwohereje kugira ngo aziyongere abitange neza. Uzasoma rero Ezekiyeli 44 umurongo wa 6, abantu bahangara gufata abantu bakabazana muri ibi bintu ngo ni imbabazi zidasanzwe. Bibiliya bisaba gome kandi babakora ibintu bibi cyane, Imana ngo izabahana. Rero bikitwe umunsi ndagira ngo mureke twegamire umutambyi wacu mukuru, wa wundi wabonye ibitambo n'amaturo ntacyo bikimaze, akavuga ati ndaje mu muzingo y'igitabo uko byanditswe, nzanye no gukuraho ibya kera ngo nkomeze ibya kabiri. Uwo akaba yarihwanije natwe kuko tuzonye mu murongo wa 14 w'igice cya kabiri cy'Abaheburayo. Murazi ko abaye mu iherezo kwa Yosefu, murazi ko abaye mu mudugudu woroheje w'i Nazareti, murazi ko yabaga mu ikanzu imwe yoroheje, murazi ko yavuga mu mudugudu umwe ajya mu wundi, murazi ko yagenzaga amaguru, yaryamye ko turyama, yariye rimwe na rimwe uko twe tutanarya kugira ngo abone ko
kutwegera. Nasomaga amagambo atandukanye n'ukubera iki Yesu yakoze ibi bintu mu gitabo cyitwa Rengera Ubuzima, ngo kwari kugira ngo igihe umuntu amutabaje, igihe umuntu amutakiye, ajya yibuka bya bintu bigora abantu kuko nawe yabinyuzemo. Nasomye amagambo neza cyane mu gitabo cyitwa Imigani ya Yesu, ngo no mu gicuku bari mu gusesengura umuntu wabonye umushyitsi akajya kwa mugenzi we ati ibyo kurya byanciranye mbonye umushyitsi byuka umfashe. Yaravuze ati mwe kundushya bwije naryamye. Yesu baravuze bati we ntazigera na rimwe akubwira ngo naryamye nananiwe, na mu gicuku abamusaba ubufasha arabubaha. Iyo niyo Mana yacu rero, tugomba tujye tuyikunda, tujye tuyizirikana. Imbaraga zacu zo kuyumvira ni nkeya, ariko tujye tuyisaba iduha imbaraga zo kuyumvira. Imana ataba twese muri aka kanya itugirire neza, ikore ku mitima yacu, turushaho kumva neza iki kigwa aho gihurira n'inama y'agakiza. Kristo Yesu navuze impanda azasange twarabaye muri gahunda Imana yishimira. Imana idusangizanye twese mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge. Mana yacu, Mana dukunda, turagushimiye. Tugushimiye umwanya mwiza waduhaye kwiga ijambo ryawe. Tugushimiye uko wahagarika ijambo ryawe rikaba ryumvikanye. Izina ryawe rikagucyuye. Tubonye gahunda washyizeho ya Pasika. Tubonye uko warukuye Abisirayeli bari mu cya Egiputa. Tubonye uko abanye nabo mu rugendo ukabageza i Kanani amahoro. Ubihimbarizwe Imana yacu. Tubonye kubona uburyo inama y'agakiza yihuje n'uyu muhango. Tubonye Yesu waje mu isi akaza mu kimbo cyacu, agapfa mu kimbo cyacu, n'uyu munsi akabakora umurimo ukomeye mu buturo bwo mu ijuru adukorera. Uhe buri muntu wese twari kumwe kugira ngo ajye azirikana uwo murimo, bityo nuvuze impano bidatinze tuzakirizwe mu bwami bwawe. Fasha buri umwe wese abafite ibibazo bitandukanye bagirire neza. Tubisabye twize kubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.